abantu ngo bakwisimbi TV ngo yurize ngo nibwo babona yuko ngo uri umuntu uvuga ibintu byo kuri aho urumva abantu bakurikiye Simbi TV ubundi bo buzuye Sabia nyimye umwanya birambabaza ese ubundi wari kujya utarira eh ngo hajya abantu barira hari uzaba ariko ngo abahatungura usumu reka ngubwire muhire nawe uyitonde usesengura ibintu abantu bavuze ngo bakubita tungura usumu mu maso ngo nimba ngo ninsenda shiramo ahubwo Sabia ngo ni bitunguru n'ibica amaso y'abantu ngo urashyiramo ibyo bitunguru kugira ngo barire abo bantu kandi bitunguru zikuntu sigaye bihenze ntago ujya uhana ubundi ngufite umugore uzaba z'umugore igitunguru amafaranga sigaye kigeze igitunguru kirahenda ahubwo Sabari mararangiza n'ibikorwa remezo nise byo bitunguru ubu ni hari umuntu wabuze cyo gukarangisha ngarimo arashyira ibitunguru abantu mu maso Yesu ngo wari kujya ukarira nyine ko iyo mpamvu yavuze ko utarana kiganiro yagu hari kurira se nge wiyaza kumbwira ko dira ari ukurira nge nari kubura uko ndira karara reka nenga abagore bose mwagiye kurwanya karara urabanenga gute rero muri ibigwari gute muri ibigwari abagore bose kandi abagore barakuzina abagore bose mwagiye kurwanya karara muri ibigwari kuko turavuga ngo umugore kwisonga na madamu wawe nawe bibuko ati se sabe ni sabe amuhamagaye sabe yaganiraga ibiki na madamu wanje ubwo nawe yashakaga kutsenyera nk'abandi bose se ngo ariko nawe nise kuganira umuntu agusaba ikiganiro avuga ati umugabo wawe naramubonye amvuga ariko cyaho umusaba ikiganiro hari ikibazo kirimo koko kaza ave byihore sabe yarambabaje ubu ngubu reka ubwire cyokora ubu narindi ku masengesho ndimo ndamusabira ko isimbi TV irindi muka umunendi ku masengesho nsenga ku Simbi TV irindi muka ikavaho burundu nk'uko ubwamirwa baburoni bwaguye na ikagwa urumva kuryo ushaka gusenga kugira ngo irica nirindi muka yowe cano itoranya ntago ndi umugome cano irobanura ku butoni ntago dukwiriye kuyishyigikira nabonye abantu bihaye kunuka ngo karabo ngo wengegera we ngo yimusatsi mubi umusatsi mfite usa nk'uwo wawe uwo wawe utuma ivu wowe wowe urimo urandika abantu bafite abantu bandika comment zo gutukana aba bafite mukwaha ni bayiruka kogo sinshaka kwaha nshaka kwazabo zibazarabaye rubito ingo rwasabe ngo rwamunaniye urimo uramukoresha amabara urugingo rwasabe urumva rutamunaniye se urimo uragera kibagabaga rugakubagana rukagera inyamirambo rugakubagana rukagera igisenyi rugakubagana ubu wende wasangaye nabandi bazakira mu ruzi na za hehe na za butare urugingo rwakubaganiyeho bataravuga Ati rwashatse no gukubaganira iwanje. Uyu ni iwanje rwari ugiye gukubaga, wende rwarana kubaganya. Waratesheje. Nkundi se umuntu namenye ari ibiki? Urateshe. Madamu wanje ko ari giyigeze kumbwira ngo agiye iwabo. Nyuma nkaza guperereza n'ibiki byose bakambwira ngo yageze nijoro kandi nari namwoyije mu gitondo, wasanga atari yanyuze kwa Sabi. Na madamu wanje uyu munsi yaraya nkubise naramukira umva araya nkubise naramukira kuri cano nkabyuka mbivuga ni yankubise safuria yari ishyushye ipanu cyangwa se yankubise ipanu ibintu nge nabivuga ibyo kumbwira ngo ndinjajwa nge nago ndi babagabo shabirwa bahondagura bagabicece bakagenda bacecetse ngo n'ubugabo ubugabo se nibiki ba mu nkubite se nge nceceke uraza hano kumbuga ukavuga ngo abazimu ngo batwitse inzu ya rutanga rw'amaboko iriya nzu ya rutanga rw'amaboko urabona itari isakaje ibyatsi ubwo shaka kubaze mu nyine bazamukira rutanga rw'amaboko ngiyewe aransobanura uburyo urwanda rwaciye nyakatsi akaba kigira nyakatsi oya ariko ni kune se gose ko ngo imico yo ngo imwemerera imico y'ibimwemerera se imici kabusana ni y'igihugu aho nyaka kimwera mu gacuma se siroga rutanga rw'amaboko ivuga ngo iki Yes, reka nangire mbasonetse mbifurize gukomeza kuvuga neza aho mamuri mudukurikiranye muri benshi ndetse mbikomeze mbifurize gukomeza kuvuga neza ndetse babwira ngo mukomeze mukore subscribe muri benshi kugira ngo twagure umuryango twatwe ubwacu twaguke ndetse nkabanza ngikore ikigane kuri TV wanze ni imyaku abantu bararaka uyu muntu namwiyamye kuva kare ubwo ngo uzi ikintu arimo aramamagarira muri 5000 yahereye kuva mu gitondo nge namubwiye ni buretse mbanze nsuza akazi komeza mani komeza reka nsuza abantu bari mu Rwanda aho dukorera nsuza abantu bari hanze y'u Rwanda nsuza abantu bari mu bihugu bitandukanye uyu munsi
bakunda cyangwa se bumva ururimi natwe tuvuga mbabwira ngo turabakunda natwe aka kanya mubona kuri kamera zacu turi kumwe n'umugabo bita karaoke imana uyu muntu arambabaje uyu muntu namwiyamye kuva kare nambwiye ngiye kujya kuri televiziyo ngo mwana ngo karabonga ibyo bintu wiyaye ngo byo kwigira ngo muryogo mane ntago ntuye mu biryogo ngiye mbanze nkwiyame nkwiyame nkubunurize ugasozi izuba rifa ntago ngiye ntuye mu biryogo kandi ni nahantu heza na hantu aba basiramu kandi batagira naba ndetse kunyishyuza ibumbi bitanu se nibiki kuburyo yaza buri ampamagara buri mukanya ampamagaye nicaranye na kanimba na nantuza uri ya soreye bakinana twe turi muri ya muri filime twa turimo yitwa Ganza muri akomeza mama ngo none ngo karabo ngo mpaye amafaranga none wayamuhaye kutayamuha namubwiye ngo nabaretse dusoze nsoza akazi kandi ntago ndagasoza ubuse urabona arabona ntari kuri kamera nuko muri bucya prodinga wenda nyuma yo babiri live imana imwumve rero nabo bwo buriya burabizakunda umeze neza meze neza cyane muhi urashima imana ebana cyane sana sana nubwambire dukoranye kuri no televiziyo nubwambire ariko najyaga nkubona imihanda wirwa wirukanga zararume kugisozi he kwirukanga none umwirukanga ko nta mikino mafite se wa muntu uyu muntu yamaje kugira umwana ugira ngo abari umuntu wo kugenda gakenda ariko ufite umwana ufite umwana genda mufite ah niyo mpamvu nawe ubukora washyizemo ingufu ukeka ko muri imiso uryamye wabugwamo utabugwa mose utabugwa mu mwana ararira ati papa ndashaka umugati aho uryamye ugatangira kugira isoni ukabyuka wirukanga n'amashuko ukavuga utereka bishyire hariya nge gushaka umugati ariko natunguye nabonye usa na Bob Pro usa na Bob Pro kandi Bob Pro nigeze kumva atanga ubamye avuga ngo ntagaze ababyeyi bi nijwi mujya gusa abantu rwose bumva ijwi mwumve muhira ukuntu avuga na Bob Pro neza neza ahubwo Bob umuntu rwose bazaturebe rero niko ariko wese buri neza neza ngenda Bob ndamuzi Bob Pro ifite yake neza mujya gusa mujya no kuvuga kimwe neza neza n'igihagararo ariko nubundi abantu basaba batavuka ntibisanzwe eh birashoboka ushobora no gusanga wenda nko muri Amerika rundi muntu dushaka kuba dusa n'ukuri pe bijya bibo none nta wamenya kara mbanje kuguha ikaze n'ubwambere dukoranye nkuko nahoze mbivuga televiziyo yitwa ngo yitwa ubundi yitwa iyo ni mu magambo ahinye ni M Entertainment ariko ubundi yitwa Maisha Entertainment ni imyidagaduro ni imyidagaduro harahiye rero ora subscribe wowe ukurikiye iyi televiziyo mbese ubwo hahiye byarangiye turazamutse ubu twashumise turi mu kirere ubu twagiye none ejo bundi nabonye ibiganiro byawe bitandukanye ku macana atandukanye ugaruka ku mugabo witwa Murungi Sabe mugabo witwa Murungi Sabe umuzi wiki Murungi Sabe yanyimye ibiganiro nawe ugiye kuba nka karara isimba abantu bayikiriho nduguyango isimba abantu barakize abantu bagiye bafite imyate igeze hafi yakicarizo batera imbere akicarizo sura kazi ubwo ni kibuno eh aho vuhara ceceka ariko givuga gakiyara abantu none sizi ko kitwa ega twe tuvuga mbo bitwa ubwo rero mu mazina yabo numvaga nange nshaka kujya ku isimbi ugakira imyate nkakira we nta myate ngira jewe ntago binawe yaho ngaho ahubwo nkakira inzara yo mu magufa yari yarakuye ngira ngo nabantu mubibona murabona yuko inzara irimo iragenda imvamo ubundi inzara yari yageze mu magufwa no mu misokoro ubu yavuye mu misokoro iracyari mu magufwa nabwo ariko irimo iragenda igenda gake gake ikendera ariko Sabionza kujya yubiye inzara ibarashize baratoya kabiri mba naratoya kabiri meze neza ariko ibintu nkubwira ndi siriyasi Sabia nyimye umwanya birambabaza ndamuhamagara ngo karawe kima nafashe telefone ugani ndamuhamaga nabwira ni Sabe wiriwe ngo yego ngo witwa ndese ndamugani nitwa Karabu Kimana nise ko mfite mariage mu gitondo ko nshaka ko uza kuza mu bukwe bwanjye ugafirima mariage yanjye ngo ukora iki se nabwira ndi umuhanzi Karabu Kimana ngo izina ryawe ufite ngo nawe urya kwemera kuza ku isimbi narababaye byatari nwe se umuntu abantu bagiye bajya ku isimbi ugira ngo nuko amazina yabo yarazwi ahubwo hari abantu bagiye bamenyekanira ku isimbi abantu bagiye bamenyekanira ku isimbi ubwo nk'ibyo ni bimaze igihe kingana gute bikubayeho nk'imyaka ibiri hafi itatu nashyize n'igihe none uyu munsi waranibarutse nari nibarutse na nyuma yaho madamu yaramuhamagaye na madamu wawe nawe bibuko ati se Sabe ni Sabe yamuhamagaye ati nagira ngo mu mikiganiro ariko Karabu Kimana umumbarize nimba yanyemerera kuko nigeze kubona ahantu arimo arantuka madamu aramubwira ati we muhamagare nta kibazo cya Karabu niwe boss nati ntagagira umutima mu warakwemerera Sabe ntegereza ko ampamagara ndaheba ahubwo nsigara ubu narindi muri ntuza icyo bita operasiyo nimba ari operasiyo
investigation iperereza yego kugira ngo menye ese Sabe yaganiraga ibiki na madamu wanje ubwo nawe yashakaga kutsenyera nk'abandi bose se ngo ariko nawe nese kuganira umuntu agusaba ikiganiro avuga ati umugabo wawe naramubonye amvuga ariko mu cyaho musaba ikiganiro hari ikibazo kirimo koko kaza ave byihore Sabe yarambabaje ubu ngubu reka kugira cyokora ubu narindi ku masengesho ndimo ndamusabira kisimbi TV irindi muka umunendi ku masengesho nsenga kusimbi TV irindi muka ikavaho burundu nko kubwamirwa ba Burundi bwaguye na ikagwa urumva kuryo ushaka gusenga kugira ngo iricane irindi muka yowe cano itoranya ntago ndi umugome cano irobanura ku butoni ntago dukwiriye kuyishyigikira nabonye abantu biye ikunuka ngo karabo ngo wengegera we ngo yimusatsi mubi umusatsi mfite usa nkuwo wawe uwo wa utumivu wowe wowe urimo urandika abantu bafite abantu bandika comment zo gutukana aba bafite mukwaha ni bayiruka kogo sinshakwaha inchakwa zabo zibazarabaye rubito zimeze nk'intuza hahandi imbeba zitaha akirwa yandika ari mara andika ngana tuka karabuka imana urambaza iki giye komeze neza aka abantu barakubabaje kara barambabaje nyine abantu barakubabaje kabisa kwako nta kigaro ndabona uko rutuje uburi hejuru cyane mba ndi hejuru cyane nyine nese nge abandi ko bakuriye mu maboko meza bakuza abantu babatetesha nge ko nakuze nire meze nk'umuntu wirera narerwaga na mama ariko nabwo urumva twakuriye muri hustle life mu buzima bwa danje so urumva rero ngewe ngomba kuza nkakora nkamara mesheke rero abantu bitegereza ngo nzaza ntuje nzaza mvunira mu mavi uwa mbabaje mvunire mu mavi uwa nshimishije mushime cyane Rum. Sabe ati akakanya sagi hari ngo nuko yasenye urugo rw'umugore witwa Grace nayo umusanze ibyo reka tubanze tubigeho ariko ndaza kwa Sabe twahuye naho uyu munsi Sabe twahuye dore nari mvuye hano kuri Great Hotel duhura yari aparitse mu dukano hepfo none aho oya mu mwanya ushize twahuriye hano kuri Great Hotel arambira ngo karabo ngo ngwino hano sinzi nuwari we ngo ninge Sabe ariko ndaza kubigarukaho twahuya nsaba n'imbabazi yanyemere n'ikigando ku isimbi namubwiye ntica mandi y'ibiganiro 200 muri uyu mwaka kubera ko warambabaje wowe wagiye utumira abandi bakazamuka kandi kindi gira ninza mu biganiro ukonje mu kiganiro urajye umpereza amafaranga 200,000 sheke mbanze mane meshe nyikenyerereho nyakenyerereho nyine yabinyemereye Sabe ngo kwa gatanu ngo nzaje Sabe uzibeshye nkatire reka twigendere tubanze tujye kureba dusesengure kuri biriya byuriya kandi tubisesengure utitaye kuri sheke cyangwa se ntago nita kuri ibyo bya sheke wenda shobora kuba nambeshye none se uwo ngarase ngo harya ngo bite ngo n'uyu musanze ngo yasenyeye ngo urugo ngo bafataye ngo muri hotel ni bivugo Sabe banza arakasa mutwe nubwo yanumiye shobora kuba arakasa mutwe mubwize ukuri none se yagiye gusenye none n'uyu musanze simperuka ngo yashenye ingo za hano hafi hano za nimba ari kibagabaga nimba ari hera ngo niho yasambuye ngo n'ukuri niyo nkuru ziri kuri uyu muri kibagabagana na za ntuza na za nyamirambo bageze musa ni musanze nizo nkuru ziri kuri uyu muhanda ntakasa mutwe nizo nkuru rwose ngo uyu mugabo rwose ngo ibintu ngo byingo yabandi ngo ararusenye ngo umugore ngo wabandi ngo yimusanze ngo arasenye ngo umugabo ngo asubiye muri Amerika ngo inzu yishyuraga ngo birangiye ngo umugabo atakiyishyuye ngo umugore ngo yasubiye iwabo ngo byashobera ibintu nk'ibyo byose ase uwo muntu koko witwa Garasa ubwo ntabeshya ubwo ibyo avuga n'ibyo ariyo nyine atakibana n'umugabo yabyivugiye se ko ari Sabe wa Musa icyo kiganiro ntarugo ndacyo yaruciye ararumira ariko n'abantu barimo kubivuga Karisa ba Musa ariko urimo kubivuga we nagara arashyira umucyo kuki ku kibazo ariko rero reka mbanze nkubwire muhire utinye ibintu byatumye Sabe hashira iminsi biratara prodinga kuri ako kantu no mwitonde hano hantu harimo akantu harimo akantu nshobora kuvuga gutyo ndi iki kiganiro akaba ari agahita avuga ati sindi buhe karabo k'Imana ikiganiro ariko ngende umusesenguzi utagira umupaka n'umundi nabaye Simbi TV tarantumira nararyaga kandi nkabaho neza ese kutaryiwe ntabwo ndiwe nta nubwo nkwiwe none urumva ni ukuvuga ngo ibi bintu ntanduri ivugira ubusa ku musozi hari umurundi nigeze kubona mu kiganiro nakoze arimo arabivugaho ati mwumve karabo k'Imana ibintu ababwira ntanduri ivugira ubusa ku musozi ariko se abantu bose bikoma umuntu umwa uriya muntu afite ikibazo rwose bagabo mu murinda abagore Sabe mubure kurinda abagore Sabe ese ubwo ushaka kuvuga ko bazabambika ibiziriko nk'ihene umva nkubwira arabakubita hasi arabarebesha mu kirere nuko watangiye uvuga ngo n'umugore we ngo baravuganye ngo agira ngo siko bavuganye madamu nkamubaza nti ibintu mwavuganye ni ibiki akambwira ngo twavuganaga ngo ibi by'ibiganiro ngo umuse biganiro wayumusabaga nkandi
ku mugore wawe madamu wanje nibyo twaraye mu nijoro utambira ko naye mwaserereye twari tugiye guserera ariko ageza nsa imbabaza ati rwose mutware wanje nta kindi kiri cyakigishije ariko kubera ko numvishe ko uri rugingo rwa sabira ushobora kuba rwamunaniye urumva ndacyagira ndacyafite akadute ushidikanya urugingo rwa sabe ngo rwamunaniye urimo uramukoresha amabara urugingo rwa sabe urumva rutamunaniye se urimo uragira kibagabaga rugakubagana rukagera inyamirambo rugakubagana rukagera igisenyi rugakubagana ubu wende wasangaye nabandi bazakira mu ruzi na za hehe na za butare urugingo rwakubaganiyeho bataravuga ati rwashatse no gukubaganira iwanje uyu ni iwanje rwari rugiye gukubaga wende rwaranakubaganye waratesheje none se umuntu namenye ari ibiki urateshe madamu wanje ko ari giyigeze kumbwira ngo agiye iwabo nyuma nkaza guperereza n'ibiki byose bakambwira ngo yageze nijoro kandi nari namwoheje mu gitondo wasanga atari yanyuze kwa Sabi ariko banaye n'isumu ndabigirane subwo Sabi yewe reka ikintu ushaka kumubwira Sabe naze musengere kuri ya rugingo urabona ruri ya rugingo atari rwo rugiye kumenya n'uzakore ku rugingo rw'umugabo ntabwo narukoraho azaze nzajya muse ndamwitaza ngire gutya ntunge ikiganza mvuge ni rugingo gira imbaraga komerera muri Yesu wikongera kuhungabanga n'abadayimoni kujye gukubaganira abantu vuge ni fire eh rugingo rwa Sabe tuza fire je bodo karina sikare mana ho fire sika eh zonde miza batarisa ariko rugingo rwa Sabe rwa sazi rwa ati rugingo rwa Sabe rimo rakora amabara wabaye nka kakarizo kiyene ngao ariko rero reka mbabwire reka mbabwire isi ntisakaye ngiye nkurikije ibintu birimo biravugwa kuri Sabe bimuha isomo ry'uko azajya yitwara neza kuri buri muntu wari we wese sibyo birashoboka ko umuntu yagira izina riremereye ngo Nebukadinezari ngo yigeze kugira amafaranga agira ibintu byinshi urabatunze mu ko yari n'umwami w'igihugu cya Babuloni ngageze aho ngo ngaragenda ngo yikomanga mu gatuza ngari mu mbuga ngari maratambagira ngo ngi Babuloni yanjye niyibakesha Imana imubonye kwera ko Imana ariyo yari yarazamuye Babuloni Babuloni yari igeze ku rwego ngo bubake ubusitani mu kirere butagira ikintu kibufashe yego Imana ibonye ukuntu Nebukadinezari yiyemeye ngita igenda avuga ati wowe nkohereje mu ishyamba genda we ajya kurisha nk'ino isi mwohereza mu ishyamba itarebyo ngo yari umwami ngo w'igihugu yirambuye mubwiye ati genda wowe genda wowe genda uburisha wowe ufite amashagagura suzugura abantu urarobanura ufite ibintu byo kurobanura dure ni nk'ibyo by'uwo nguwo ngo ujyana abantu beza ku macano asha abantu babi bapfe abantu barira ahese ubundi wari kujya utarira ngo hajya abantu barira hari uzabaza ariko ngo abahatunga urusumu reka ngubwire muhire nawe uyitonde usesengura ibintu abantu bavuze ngo abakubita tunga urusumu mu maso ngo nimba ngo ninsenda shyiramo ahubwo isabye ngo ni ibitunguru ubica amaso y'abantu ngo urashyiramo ibyo bitunguru kugira ngo barire abo bantu kandi ibitunguru zikuntu sigaye bihenze dore ntago ujye uhana ubundi ngo ufite umugore uzabaza umugore wa igitunguru amafaranga sigaye kigeze igitunguru kirahenda ahubwo sabari mararangiza n'ibikorwa remezo nise ibyo bitunguru ubu ni hari umuntu wabuze icyo gukarangisha ngo arimo arashyira ibitunguru abantu mu maso Yesu gowe ari kujya ukarira nyine ko iyo mpamvu yavuze ko utara nari kiganiro yaguha hari kurira se nge wiyaza kumbwira ko dira ari ukurira nge nari kubura uko ndira ko nange ndakasa mutwe yabimbwiye se akarira ubwo waboroga urugo nge nana boroga ahubwo cyane nanigaragura reka na amafaranga yabari abantu ubaye nyarudindi amafaranga yabo yo kwisimba TV nka yakukana ubaye nyarudindi sinumvije se uyu ntago ndi nyarudindiri abantu ngo bakwisimba TV ngi yurize ngo nibwo babona yuko nguri umuntu uvuga ibintu byukuri aho urumva abo bantu bakuri kwisimba TV ubundi bo buzuye Oya ngo habaho ngo nabagore ngo badafite abagabo nyine ngo bapfakaze niko numvise hari uwo bita ngo kubita ibuno eh bana yaragiye aramuzamura waramubonye kubita ibuno shangwa cha saba mugira hano kure amashare ngo ndi uvuze mbabari ndabizi nuneze nuneze kugufata mbona gukubisa kanyafukuna ndumirwa ndavuga ati no mama share ariko bashe ne ndamwemere ariko ntazongere kunyurira Iyo umuntu anyuriye ngenda Akora gucyashye. Iyo umuntu anyuriye ndafata nka kubita hasi. Yanyashye gucyashye. Ko namukubisa kanyafu kuno. Avuga ati wa mugabo dore kundebe kudendebe kudati dore Imana yangire neza dore ikibuno cyaraje. Ikibuno ariko cyaraje. Kiragege. Urabihakana se? Ikibuno cya mamasherene nicyo kabisa. Kirasa icyo. Kiriya nicyo ntiwaki. Cya kibuno cya mamasherene. Ntiwakigeranya n'icya Yorode Queen, ntiwakigeranya n'icya uyu nguyu uyu musheri bakunda kuvuga ngo nuwa yago nindera. Dabiju ni wakigeranya ni cya dabiju cya kibuno cya mama Sherene ni wakigereranya ni cya fofo wo muri bamenya ni bamenya ni muri papa Sava yego mama Sherene ararenze ariko ni namwiza
utaza kumuneza mbabarira ahubwo banzara gushyizama kantu banzara gukoze ariko wowe urakina wowe umuntu arakubwira ati jewe ndakasa mutwe nuncokoza tuzaserera tuzagira gute ubwo subwo urumva wagira gute atazansangana ariko ikiganiro kiminota mama sharide aragucyaha koko oya nuko ndabwira umwana mwiza ngo ukore indirimba abantu bakazumva ngo uyu munsi ngo wabaye injashwa nabaye injashwa gena nabyumvishe ndumirwa oya mama sharirene nuko nyine biriya bintu urumva nakaciyemo twese urumva yarankomye nange ndamukoma urumva rero byararangiye reka ne kugariyunze mbo giye kuri yewe nta kibazo umfitanye nawe ariko njye mbona ubu message bw'ubufake account mbona atuka ibintu umuntu atukana ariko mbona ibintu avuga uwo muntu ibintu atukana bijya gusa n'amagambo mama Charlene yambwiraga birashoboka kari we ahubwo akirakaye mama Charlene ni umvumbura kari njye uri muratuka bizamukora eba nzakuvudukana kuri izi mbuga noneho naba subscribers n'abantu bakoze subscribe nzababwira nti mukore unsubscribe do bazahita babikora ni wongera ayiwe nzakuvudukana nzakumerera nabe ariko rero dusubira inyuma gato ku nkuru ya Sabe harimo ibyiciro bivuga yuko uwitwa Karara TV show ari wategura umupango kugira ngo asebye cyangwa se avuga yuko Sabe yasenye urugo rw'abandi uyu munsi banyura ubwite cyangwa se abavugwa muri iyi nkuru ko ari babira yuwe Sabe n'uwitwa Grace nta n'umuragira icyo atangaza kuri ino bintu ngiyewe rekanenge rekanenge abagore bose bagiye kurwanya uriya yitwa ndi harya Karara reka nenga abagore bose mwagiye kurwanya Karara urabanenga gute rero muri ibigwari gute muri ibigwari abagore bose kandi abagore barakoze abagore bose mwagiye kurwanya Karara muri ibigwari kuko turavuga ngo umugore kwisonga umugore hehe kwisonga red is first nimba Karara yaravuze ati hari umugore mugenzi wanjye wasenyewe n'umuntu runaka w'umustari uwo mugore nakanwa afite ko kubyivugira we kandi ko afite none se babize bate nimba yaratumye ntuza Karara acyo ni ikibazo nacyo babize bate nimba taramutumye akamu muvugizi reka mbabwire mwitondere ibi bintu ikintu kiri bubivumbukemo sha ikintu kiri bubivumbuke muri ibi bintu none numva ko bavuga ngo mugingo urashyuha noneho uratokombera ayiwe ariko se reka mbabwire Karara mujye mu buzima busanzwe ndamuzi ni umuntu wiyubashye n'umumama wiyubashye yego urumva ngenziranye n'abantu benshi hano muri iki gihugu basitari batarukanye n'uriya Karara ndamuzi ariko ntagara umwe wo muri Arabie ni Karara nyine batamuzi ni uwaje kumbuga avuga ibya Sabe n'ibiki byose Karara rero nta rundi rwanga afitiye Sabe Karara yavuze ibintu uko yabibonye sibyo nimba umuntu yaravuze uko ibintu yabibonye wowe uraza umutera amabuye none kampisi uri umugore wagakwiye gushyigikira Karara tutokamwa we mamunkumye mu kabongosho mwebwe mu tubi ngo akire ngofero oya gi ubwo mbabaye hawe ikibazo usiga ugera nawe umujinya umurandura zusise ntago narandura inzu ni kuri we ya inzu zizo sinazirandura ariko icyo nababwira abantu murimo gutuka Karara musigeho Karara yatanze amakuru nese amakuru ntimubyemera ko amakuru nimuzi ko bamwisinjajwa ngo yamaze kwirukanwa muri rya tsinda rya babagore bose bamwirukana gase bamushaka hiki ngo ninjajwa injajwa se yari yashajwe gute avuga ibintu ngo nyengwa w'ingogo bitaje ariko abantu nima kavuga kuri ngo babita injajwa buriya yaraba yabavagama akavuga amafuti yabo akavuga amahomvu bagenda babamo bavuga bo bagahita bavuga ngo nubujajwa n'uje ubone ukuntu abantu birwa bavuga ngo ndi injajwa ariko ngo wabaye injajwa y'umugabo we nago twabitindaho inde se niko abantu bavuga rwose ni commentaire se nago ugize se inde wabaye injajwa se ngo wowe ngiye nabaye injajwa yandi ngo kuri ubuganiro injajwa ngo y'umuntu w'umugabo ngo kubiganiro ahubwo abagabo mwese mubinjajwa nkanje igihugu kirakomeza kitrendinge kimere neza cyane mubinjajwa abagabo mubinjajwa wemeje kubinjajwa urumugabo umugabo ufite umugore na madamu wanjye uyu munsi yarayankubise naramukira umva arayankubise naramukira kuri cano nkabyuka mbivuga nti yankubise safuria yari ishyushye ipanu cyangwa se yankubise ipanu ibintu bibiri nge nabivuga ibyo kumbwira ngo ndinjajwa nge ntago ndi babagabo shabirwa bahondagura bagabicece bakagenda bacecetse ngo n'ubugabo ubugabo se nibiki ba mu nkubite se nge nceceke injajwa se niki ariko ndabiyamisha umugore akagupya sura mu gitondo gahita ubyukira kuri kamera ubuye nge nabyuka mbivuga navuga nti umugore yankubise ariko ntazagire n'umuntu duhura nga nkubite nge n'uno nankubita nzabivuga usibye uko batanambasha ariko barangenda naguruka cyane ayewe Inzu y'umupfumu yahiye kagira inkuru inzu ya ruta ariko iriya nzu ya rutanga kandi nawe ngo n'umuntu yiki ngo n'umupfumu nibaza inzu ibya byagenze bite iriya nzu ya rutanga ubundi yahiye
mbaza nanjye nkubaze none nabonye no kuri Twitter yanditse ngo hatari umukara ngo hari umweru niko nabibonye ariko ngewe ibyo bintu nk'umuntu mukuru koko wabisesengura gute oya urumva we yashaka kuvuga ko mu buzima ibintu byose birashoboka hari gihe ubuzima umukara hari gihe ubumweru so rero kuri biriya bintu bigendanye na niranzu yahiye rutanga rw'amaboko reka ngira ikintu mvugaho yego nabonye abantu bavuga ukuntu bigiye bitandukanye dufite abantu baza kuri izimbuga baraho wafata nk'imbura mukoro uraza hano ku mbuga ukavuga ngo abazimu ngo batwitse inzu ya rutanga rw'amaboko iriya nzu ya rutanga rw'amaboko urabona itari isakaje ibyatsi ubwo shaka kubaze munyine baza mu rutanga rw'amaboko ngiyewe aransobanura uburyo urwanda rwaciye nyakatsi akaba kigira nyakatsi oya ariko niko se go siko ngo imico yo ngo imwemerera imico y'ibimwemerera se imici kabusana n'igihugu aho nyaka kimwera mu gacuma se siroga ya rutanga rw'amaboko ivuga ngo iki ivuga ngo iki na cameraman adufashe harya cameraman yitwa nde yitwa Jado Jado adufashe siroga ya rutanga rw'amaboko ivuga ngo iki ngo umuco wacu ngibiki nibiki sinzi uko navuga sinzi nanjye rero rutanga rw'amaboko ntago ikibazo ngiye uko nabibonye ntago ari abadayimoni kuko iyo biri abintu iyo biza kuba ari abazimu nari amabata barahiye ko atahiye kandi nabonye ari inzu nziza shaya etage ariko hahiye ibyatsi hahiye ibyatsi bivuze iki rero rutanga rw'amaboko hariya birashoboka ko ari imana yagucisha gakanyafu genda iriya nzu yawe uyikubiteho ibati ibyo bintu byo kuzana ibyatsi ukabizana noneho mu mugi iriya nzu ngituye ku gisozi ibaza inzu yo ku gisozi inzu yo ku gisozi y'ibyatsi rutanga rw'amaboko uravuga ngo ukunda igihugu ukaba ugifite inzu y'ibyatsi muri Kigali ubwo urumva utarimo urasebya igihugu rutanga rw'amaboko ndakwemera ariko tuzagere mu gihe cy'amatora tujya gutoranya kuba perezida Paul Kagame utagifite ziranzu z'ibyatsi kuraho aho mbivuga nyibivuga kuraho nyibivuga anabantu umva nimba utanankurikiye abantu mukurikiye rutanga rwamo mufite nimero ye mumuhereze iki kigano rutanga rwamo mvuze ngo iki kuraho fata iyo nzu yawe z'ibyatsi ibyo byatsi ubikureho ugende ugura amabati ushyire ku nzu igihugu cyacu gikomeze kigaragara neza urimo uradusebereza igihugu ari kwica arya babyita ngo ni house plan n'abandi bantu nabonye dore na basarungu we sarungu mufate izo nzu zanyu mukuremo ibyo byatsi mujugunye mutwike mujye kubifumbiza insina muzane amabati mukire. Ibyo mwitwaza umuco. Ibyo bintu byo kwitwaza umuco mukaza. Uyu muco ko mushaka kugira ico. Umuco urimo ibyatsi baba bayicoriga. Inzu y'ibyatsi muri iki gihe wayigeranye n'umuntu uri muri iki gihugu cy'u Rwanda uva mu rugo ntanca adasirimutse agifite inshakwaha agifite bya bindi byo hasi sinzi uko babyita. Mujye gukumba mukureho mujugunye. Biya byo ibyo bintu byo hasi mu mutiditse biki Sinzi umuntu nigeze kumva kera ni story ariko numvishe ngo mbere yuko ajya kubyogosha yavugaga ngo ni umugore we ngo umugabo agomba kuba hari ngo akazabyogosha hari ngo kwa kuri umuntu afate nk'isafari ngo asanze yabyogoshe byamukoraho ubwo bagira ngo hari wundi wamwogosheye ariko ako kantu uvuze reka nigire abasaro de coiffure kosa unazaje haje n'abandi bantu biyangaje kogosha kuri iriya sisiteme yahari hari ariko ngo barahari ariko nyine abagore bakajya bogosha abagore n'abagabo bakogosha ariko se ko hateye abantu asubwo umugabo yanagoka atariko oya ahubwo bahari abantu basigaye baryamana bahuje ibitsina umuntu yajya kogosha yo bagatimbaguranirayo burwaha ni nkoyoyo ibaze rero bigenze gutyo ngaho ukumva umuntu ngo afashe undi kungu ngaho ibi bintu bibiriya byangira unuka n'imana ijyamo rero ntago zikuntu bibeze rero ariko rero abo bantu akagashinga abantu basakiga neza bagashobora kuzabakiza ko nta muntu ndumva uraza ngo avuga ati ngiye nogosha biriya bintu ngiye ahubwo ntiyagira umuntu widekarana n'ingeze azamikira kacyo kubyamamaza azajya gishyura ibihumbi magana atanu buri kwezi ariko kumwamamariza kuri cano nkanatanga nimero ye aribyo byonyine reka mbwira umuntu utangiza uwo mushinga Joshua Prophet Joshua mufite amafaranga wa mu pastor nabikore ashinga iyo business avuga ati bakristo bene data wenda ashyireho umuntu uzajya ubimukorera wenda washobora kutabijyamo nzamwamamariza ajyamo amafaranga ubwo umuhaye promotion ni se namuvuze ariko Joshua nsigaye namwemera numva ishinga amafaranga ye ngo ava ahantu heza nari nzi ko ava mu myuka mibi Joshua
ohereza kuri nimero yanjye 0786855474 uzasenje no kugutwikira kwa Yago tujyane kwa Yago mujyane ni giza kugeza kwa Yago buriya nti wapfa kugeza kugera kwa Yago we nti wahaje atari njye kujya ni njye wakugezayo nabandi bakubwira ko bakugezeho barakubeke bakwereka wundi ujya gusana Yago tari we ni giza kwereka Yago original n'ukusana na Bob Iwo usana Bob Pro. Ubu nicaye bagira ngo neza uje no muri studio Bob adahari ahubwo Bob yazaga gaze. Yabaye. Uyu mugarashimo. Doreho bigenze bite? Kara reka rero ngushimire kuba iki kiganiro tugiranye gitoya n'izere neza kubutaha. Tuzaye tukaganira ibintu byinshi kandi bikubiyemo n'inyigisho. Biro bintu batuvuga nako twatugira ngo tunenge cyangwa se dusebye abantu ubwo barimo no guhwitura abantu. Ngewe ndashaka. Ndashaka abanyamakuru bagiye kujya bankoresha. Tujye kujya tugirana amasezerano. Bamfungire comment. Noneho mbyewe ngewe ni munyemera ko mufunga comment nzajya nza ntogote koko izi comment yari umuntu uzaka kubitira mu munuzi akakubitira mu kabongosho undaga kubitira hano munuza mu gihumbi undaga kubitira muri mugabo zirimba ari murimo nyine baba bafite ikintu bakubitira hano muri system ariko ngewe ni mushaka kumba twikira abanyamakuru nimba mushaka kimbuga zicyuha abano bantu bose mubona ngo nabi influencer bose tukabigizayo muhumure sinzagongana n'itegeko mumbabarire mu nkupire comment ubundi nze ntogote hashye koko eh kara reka ngushimira wakoze cyane wakoze cyane nubwo dusoje ntabwiye abantu ko hari studio nshyashya ubu yansinyishije kontara ariko ntacyo ayamamaza mamaza rwose hari studio yansinyishije kontara ndimo ndayikoraho ibiganiro bosi wayo yitwa Trezoro arimo arankora indirimbo ku buntu audio na video naraye mpamagerere muri nda barambira ati gira vuba uze twamamaze iyo studio yitwa Trezoro reka mbahe nimero y'abahanzi mukeneye gukora indirimbo muhamagare kuri 0786 1416 462 ikindi abantu mukeneye kwiga imodoka gana mwarimu Kerema afite ni imodoka abafite ubumuga kwiga ni rwose ni ibintu byoroshye cyane ikindi umwishyura ruko wabitsindiye ibyo byose yaba ari perime na ntuza na provisoire muhamagare kuri 0786 1418 3272 Muhire nishimiye ikiganiro tugiranye urakoze cyane nawe nize neza ko nubutaha tuzayatuganira byinshi kandi tuzazuganira ku bintu bigifitiye sosiyete wenda kamaro urakoze cyane merci